izi ni za nkuru zihindura ubuzima wigiramo ibintu byinshi utaruzi na William the Future amagambo y'ubwenge gusa. Igihe kimwe ubwo igroupe y'ibikeri yari irimo igenda yari iri guca mu ishyamba rimwe. Iki gihe ibikeri birimo bigenda byiri mu igroupe nini cyane, ibikeri bibiri byaje kwitura mu mwobo munini muremure wari muremure kuri byo icyo gihe byagendaga. Ibindi bikeri byahise byicara hejuru uwo mwobo bikomeza kwitegereza bigenzi byabyo byaguye muri wa mwobo bitabasha guhita bivanamo. Byabonaga umwobo ari muremure kuko ibindi bikeri byaguyemo bibiri bitabasha gusohoka muri wa mwobo. Iki gihe bikimara kubona ko umwobo ari muremure cyane byabwiye ibindi bikeri ko nta bindi byizero nta n'icyizere gisigaye kuri ibyo bikeri bindi bibiri byari bimaze kugwa muri uwo mwobo ko bishobora kuba byasohoka muri uwo mwobo muremure byari biguyemo. Kuko icyo gihe byo ntibyashobokaga kuba bishoboka kuba byasimbuka ngo bishoboke kuba byava muri wa mwobo byari biguyemo. Kabone n'ubwo ibindi bikeri bibiri byari bimaze kugwa muri uwo mwobo byafashe umwanzuro wo kwirengagiza iby'ibindi bikeri byari biri hejuru biri kuvuga biragerageza bitangira gusimbuka bigerageza uburyo kibyasohoka muri wa mwobo. N'imbaraga byose bifite byagerageje inshuro zose. Ibindi bikeri nabyo bibibwira ngo murekere kugerageza muri kuruhira ubusa ntabwo mwasohoka muri uwo mwobo bibica intege. Kuko uko bikere byageragezaga icyo gihe ntacyahindukaga cyane ko ibyo byakuraga ntacyabavugamo ntacyakundaga byahitaga byanga. Nyuma yo kugerageza inshuro nyinshi ibi bikere ntacyo bigeraho, kimwe muri byo nibwo cyagerageje guhagarika kugerageza gitangira kumvira bya bikere bindi byakibwiraga ko kugerageza ntacyo bivuze n'ubundi bitari buze kugikura muri uwo mwobo. Nacyo gitangira kubumvira nibwo cyatangiye kumva ko ntacyo bimaze byakirangiranye ibintu byose birasa nk'isi yakikaragiyeho ntacyo bivuze ibindi byose byakora. Cyafashe umwanzuro wo kuva ku bintu neza. Iki gihe cyaje kunanirwa kitura hasi kirapfa. Gusa ikindi gikeri cyari gisigaye cyo cyakomeje kugerageza gisimbuka kugira ngo gisohoke muri wa mwobo muremure ibikeri bibiri byombi byari byituyemo. Kimwe cyari kimaze gupfa, ikindi gisigaye gikomeza kugerageza kugira ngo gisohoke uko gishoboye kose muri wa mwobo cyari cyaguyemo n'ikigenzi cyacyo. Ibindi bikeri nabyo birakibwira ati erega irekereraho uri kwirushya, irekeraho uri kwinaniza. Ubwo kwinaniza kwawe ntacyo biri bukugezeho. Bivuze ngo irekereraho kurekera kuri inshuro byari bisobanuye ko kiriya gikeri n'ikiramuka kirekeye kiri buhagarare nacyo kikananirwa kikagira uburibwe kikaza gupfa nk'ubwo kigenzi cyacu cyari byakigendekeye mbere. Gusa iki gikeri cyakomeje gukora uko bishoboye kirasimbuka gifata ahantu na henshi gikora uko bishoboye byose gisohoka muri wa mwobo muri za mbaraga zose cyari cyagerageje kirabikora. Kitungura ibindi bikeri byose byari biri aho byagicaga intege kibica muri humye ndetse no muri ya magambo yacyo byose byavugaga cyo cyikorera ibyacyo gisohokamo. Ibindi bikeri nibwo bwicaye imbere y'icyo ngicyo cyari kimaze gusohoka muri wa mwobo birakibaza ati ese ubundi ntumvaga ibyo twakubwiraga. Ikindi gikeri cyari kikimara gusohoka muri uwo mwobo cyarabisubije biti kirabasobanurira kirababwira ko cyapfuye amatwi igihe cyabibonaga ibindi bikeri bisa nkaho biri gutera induru bivuga cyane cyo cyaketse ko aribwo buryo bagiteraga imbaraga ibindi bikeri byagiteraga imbaraga yari courage akaba ariyo mpamvu cyagize imbaraga zidasanzwe cyakoresheje imbaraga z'umurengera kugira ngo gisohoke muri wa mwobo kuko cyabonaga ibindi bikeri bisa nkaho bicyishimiye biri kugitera imbaraga bisa nkaho biri kugisohora ngaho niko cyabisobanuriye. Kumbe cyo nikigeze kimenya ko bagicaga intege ariko kubera ko kitabyumvaga cyo cyumvisha ari uburyo bwo kugitera imbaraga bwo gusohoka kigera imbaraga kiteramo imbaraga za zindi hafi ya nyuma gisohokaho. Ibyo no mu buzima bwacu ibyo nabyo twabibona. Ibyo nabyo mu buzima bwacu ni ibintu duhura nabyo cyane. Imbaraga z'amagambo zigenda urugendo runini
Hari igihe imbaraga z'amagambo zishobora gufata umuntu wari uri hasi, ababaye ari mu gahinda gakabije, zikamushyira hejuru, zikamufasha guca mu bihe bibi yari arimo. Ariko ku rundi ruhande nanone, amagambo mabi ashobora gutuma umuntu atagira imbaraga, bikamuca intege, bikamuvana mu nzira nzima yari yiyemeje n'uburyo buzima yari yarihaye bwo gukomeza ubuzima bwe nta muntu abangamiye, akomeza ubuzima bwe ndetse ayita ku iterambere rye cyane. Amagambo mabi akura umuntu muri gahunda ye, ndetse abantu rimwe na rimwe bagerageza kuduhagarika mu bintu turimo iyo dutangiye kumva amagambo yabo n'icyo bita inama zabo, bakaza muri context cyangwa se muri ubwo buryo bwo kugira inama, nyamara bwa buryo bwo kuguca intege. Ibyo byatuma bumva, bikazatuma intego zacu twari twarihaye muri twebwe tutazigeraho, kuko twumvisha ibintu batubwira ko bidashoboka. Nyamara igihe iyo tutaza kubumva, ntabwo ibyo byari bugereho. Mu gihe ugerageza kugira ngo ugere ku ntego yawe, ntuzigere wumva amagambo y'abantu bakubwira ngo ibi ntibishoboka cyangwa serekiraho. Kuko nutangira kumva izo nama zabo, komanteri bagushyiraho, ibitekerezo bakubwiraho, baguha n'izindi ngero, bizarangira nawe wibuze ubura imbaraga, umere nka cya gikeri cya mbere cyagerageje kigahita gitegereza kumva ayandi magambo y'abandi bantu, kigacika intege ntikibashe kugera ku ntego zacyo. Nawe niko byakugendekera. Ariko umunsi uzashaka kugira ngo ugire ibihinduka mu buzima bwawe, ukagera ku ntego zawe mu buzima bwawe, ntuzigire wumva ya magambo mabi ya bindi baguca intege, ku manteri bagushyiraho buri munsi. Uzamere nka cya gikeri cya kabiri, use nk'aho ufunga amatwi kuri abo bantu basa nk'abakubwira ibyo bintu byose ko nta kintu wageraho. Ibyo nibyo bizatuma ugira ahantu wari ukwiye kuba waba. Ibyo nubikora umunsi ntabwo ari kure cyane wo kugira ngo iterambere ryawe urihagere ndetse n'inzozi zawe zigereho. Kuko ahantu uzaterera imbere ni hafi cyane mu gihe wumvishe neza ibyo nkubwiye muri aka kanya. Ni William the Future.